tumaze kumvira inkuru nta n'umwe utakwizera, tumaze kumvira ijambo nta n'umwe washidikanya kuri Imana iriho kandi igororera abayishaka. Bibiliya iratubwiye ko kwizera ariko kwabashishije Sara. Kwizera kwabashishije uriya mukecuru aratwita ngeze mu zabukuru, inda ntiyavamo, ntiyarwara, ntiyavuga ngo dore se kuko ntazashobora kubyara, nzajya mu bise gute, nzabyara nte, byose gute? Ahubwo kwizera kwarabikoze mu mwana n'uwo kugeza igihe cy'ugiye. Haleluya! Ukuvuga ngo yarose kugeza igihe cy'ibere arikwiye yumva ageze igihe cyo kubivaho. Ntabwo Sara yabuze amashereka, ntabwo Sara yananiwe koza ngo arashaje, ahubwo we yabayeho Imana ibere kandi amubwira ngo kirakomeye, Bibiliya yitubwira ko gushima kwizera ko kwagiyemo. Haleluya! Kukwizera kwabashishije Sara turacyahari, tubashisha abagore bari muri iri teraniro, tubashisha abantu batarabyara babyare. Muri iri teraniro turasabye kugira ngo abantu batarabona urubyaro tugisenga gutya igitangaza gikoreke. Haleluya! ukomeye muri iki gitondo kubana n'abakozi b'Imana uturuka Nyakabanda, twabishimiye kandi ndumva twakongera tugashimira Imana. Umushumba waje abayoboye atambuke yigire hafi, dufashe kwakira abashyitsi, yatuzaniye gasave, dukunda abashyitsi, atambuke. Yego, waje abayoboye yatambuka yigira hafi. Okay, dukomere Imana yacu amashyi. Korali aratwereka abashyitsi yatuzaniye. Yego, Imana ishimwe. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Ayemerera mukagira mucyo tubahoberana. Haleluya, haleluya. Amen. Dushimira Imana yakubashishije kandi namwe ikababashisha kugira mu nzu yayo. Imana tuyihereshe icyubahiro. Turi kumwe na korali yari bature ku itorero rya Nyakabanda, turagira ngo muhaguruke. Dusabe komite iyo korali ise niyegera hano ibasuhuze, ada perezida w'iyi korali ari dirija, ise nabegera imbere. Iyi komite ya korali yari batuye, dukomere Imana amashyi. Dukumwe n'abaterankunga baduherekeje bicayemo hano, n'ababonye benshi nabo bahaguruke. Ababonye dukomere Imana amashyi. Haleluya, haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Abashyitsi bacu barakoze, Imana ibahe, mwakoze kuzinduka muza kubana natwe. Imana ibahe, twakire mushumba
wacu na madame Rudasingwa, mushumba Rudasingwa, mwageshe mukadusuhuza mu izina rya Yesu Kristo. Yego turabakiriye mu izina rya Yesu Kristo. Twese hamwe rero muri yandi mukanyo yacu y'abana b'Imana tugeshe dusuhuzanye mu izina rya Yesu Kristo. Turambuye ibiganza gatatu. Turabikora kwa kundi tugire gutya tuba dusuhuzanyije, tugire gutya urwego rwo kwirinda icyorezo nta gishimwe. Haleluya, haleluya, yego Imana bamugisha. Reka dushime Imana, tubone no kwakira abashyitsi bacu kugira ngo baze kuririmbira. Dushime Imana yarenze abashyitsi bacu, twarasenze turasengera Imana kugira ngo Imana izabageze hano amahoro. Imana yabikoze, tuyikomere amashyi. Turashima Imana kandi yaturinze twese muri rusange, ikabikomeje kutwimana, ikabikomeje kurinda icyorezo, kandi dukomeje gusenga Imana kugira ngo Imana ikomeze gukora imirimo n'ibitangaza mu gihugu cyacu. Imana ishimwe. Reka turebe niba hano wifuje gushima Imana, tambuke avuga kugira neza ku Imana ducunguje ubumete. Yakoze uburyo Imana yagiye turwanirira, uburyo Imana yaturinze, uburyo yatwimanye, uburyo yakoze imirimo n'ibitangaza. Dusabe madame mushumba adufashe gusenga Imana, dushimira Imana yabanye natwe, kandi ashimira Imana ko yagiye igirira neza ababyeyi bakabyara abana bazima. Imana ishimwe. Haleluya. Barakoze Yesu. Turagushimiye muri kino gitondo ko tubasha kuyatura bikemera. Izina ryawe nirihimbazwe. Ibyo wakoze hagati yacu ni byinshi kandi birakomeye. Imitima yacu ibizi neza kandi ikabisobanura neza. Niwakira ishimwe rya buri wese muri kino gitondo. Niwakira ishimwe Mana, niwakira ishimwe, niwakira ishimwe. Haleluya. Mana turagushimiye, turagushimiye, turagushimiye. Urakoze kuri Imana ibyumvise, urakoze kuri Imana ikora ibirenze ibyo dusaba, ibyo twizera. Imbaraga zawe zidukoreramo, cyubahiro n'igikomeze kuba icyawe none n'iteka ryose. Myambaje nizeye urakoze. Amen. Abashyitsi bacu n'indirimbo 3 karibu muhimbaza Imana. Natwe turiho dutanga amaturo dushimira Imana, twibuka imirimo n'ibitangaza Imana yakoze, tuyishimire. Amen. Twiyange zajandimbazana wema nishime nirya Yesu, izina ryiza rihebuje rinezeza
nezeza amatwi yanjye, nzajya ndihimbaza nawe ndishime n'irya Yesu, ndamukunda Yesu, ndamukunda Yesu, Yesu ndamukundira Yesu
kwiringira abana. Haleluya. Hariho umuntu kwiringira abana ntazagira ikintu akena kubera ko uri umutunzi wa byose. Hariho umuntu kwiringira. Haleluya, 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 haleluya. Duhinduka mana duhinduka uko wari umejo uyu munsi ni kuri uracyari Mana ivuga bikaba yategeka byose bikaba. Duhinduka
izayasohoza. Imana yacu ishimwe, turayizeye rero. Haleluya, haleluya. Twizeye ko ibyo yavuganye natwe izabisohoza, kandi turiho turabibona ikomeje gusohoza, ikomeje gukora imirimo n'ibitangaza. Imana yacu ishimwe cyane. Abaririmbyi, Imana ibamugisha abashyitsi bacu, bicare mugubwa neza. Turanezerewe cyane kubw'indirimbo muturirimbiye. Ni ijambo ry'Imana turaryakiriye mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yego, reka dukomeze n'ubundi kugira ngo tutagira umwanya dupfusha ubusa. Babishirireho ibiturisho, dutanga icya cumi ndetse n'amaturo. Twakire korali ya Niba Ture nayo ituririmbire dukora uwo murimo, ndetse n'abashyitsi bacu bakomeza gukora umurimo w'Imana. Imana yacu ishimwe. Haleluya, oh haleluya. Munezererwe Imana. Imana yacu isohoza amasezerano. Yesu ashimwe cyane. Yesu ni umwami. Umaze kuruvuga kangahe? Mumbere Yesu amashyi menshi. Abazi kubona mugende mubarisha ndivuga muraza kora kumva ari nyinshi. Dushimiye Imana. Ngiye kubanza nshimira Imana amashimwe atatu, hanyuma dusome ijambo ry'Imana. Ijambo mfite biramara iminota mikeya, hanyuma tugakomeza dutarame n'abashyitsi. Ishimwe rya mbere rero muri Niba Ture hano i Gasare, bishimira Imana ko yaduhaye abashyitsi beza. Mbabwire uburemere bwabyo, hanyuma muhite mubyumva namwe ko ari inkoramutima zacu. Iyi korale ya Niba Ture ya Nyakabanda twayitumiye mu minsi 3. Si 3 mwari mwabonye ibaruwa ryari? Babonye ibaruwa kuwa mbere. Uyu munsi ni kuwa kangahe? Muzongera kuvuga? Oya. Kuwa mbere niho Daniel yampaye ibaruwa kuri WhatsApp. Ariko twese tuyigeze iwanyu twakoresheje telefone gusa. Ubwo bahita babwira umushumba uyobora itorero, umushumba wa paruwase, bahita bakora igisubizo bati tuzaza turiteguye. Singabariya n'amakanzu meza. Urumva ukuntu ari abantu b'Imana. Kandi ntibavuze ko mudutunguye, ko tutabyiteguye, ko tutarepese, kandi kuko barepeta buri gitondo, buri munsi bararirimba. Ubwo rero kwirirwa barepeta ntabwo ari ngombwa, ahubwo ukumuha muhagaze hamwe ujye mubyita repetisiyo. None babatumira uwo munsi ubwo mujye muhita mugenda. Ubu utaha nzaba bakeneye kuwa 4 batumire kuwa 3. Ubu haba hari ikintu benyereka. Ubwo rero dushima Imana yabazanye inkoramutima zanjye, ndabakunda cyane. Nanagiye muri iriya korali. Ubwo rero mubonye abandi bashuti banjye mubatumire, kandi ntimuzabatumire mu minsi myinshi, muzabatumiremo arimo kuwa 3 mubashaka kuwa 5 kugira ngo turebe.
mbega muzabatumure, ndabizi ko muzahita mubabona nabo bafitiye icyizere cyane. Aba bantu ni beza, nibagera Nyakabanda muzishima cyane. Kandi namwe mukomeze mwitegereze hano, hari ukuntu nshaka Nyakabanda tuzahagera. Ni cyo cyatumye tunabatumira ngo murebe hano hejuru. Buri kintu nshaka ni umudayimoni turi gukubiteza. Ishimwe rya kabiri rero, ndashimira Imana ko mu gitondo ngiye kuza, hari abantu b'Imana bajya baza bakamfasha kuntwara muri transport, byananiye kuko iminsi yose ntabwo nabishobora. Hanyuma rero uyu munsi ntawe nari mfite, ngomba kwizana. Nje rero nsanga mparika imodoka y'abana n'uriya mudamu, usanga bafunze burahonyura. Ngira umugisha nsanga uyu munsi madamu yaje kumerekeza muri Nibature, ko iminsi yose ntabishobora kubera gukorera i Muhanga. Ubwo rero mbigenza gute? Bibaza ndavamo gute? Nkora manevure, madamu ari umupolisi, nibyo rero ndashima anyobora, shyira ipine hano, garura hariya, subira inyuma, egera imbere, tubikora iminota 30. Iyo ataza sinari bubishobore kuvamo. Abashoferi ubwo barimo murabyumva. Shima Imana rero yuko yabashije kunyobora neza, basha gutwara. Ishimwe rya gatatu rero, twatangiye inyigisho yo kwizera, tugeze kuri inyigisho ya 5 twiga kwizera kuzima, duhita twitanga intebe nziza zo ku ruhimbi zisa nka ziriya z'imbere, intebe 6, twitanga 900, bihita biboneka. Ndagira ngo rero dushimire abantu b'Imana ko twababwiye ko uyu munsi zose ziba ziri hano. Ejo Daniel ajya kuzishaka mu mujyi, ahagera nimugoroba, ashakisha arazigura izisa nka ziriya, ariko ajya kubona izijya gusa nazo, kuko twe twabwiye itorero yuko tuzagura izisa nka ziriya karite rero ntazihari muri Kigali yose. Ubwo turavuga ngo turazigura izo zabonetse, turangije kubwira itorero yuko izisa nazo twaziguze, ahubwo twabonye izijya gusa nazo. Ubwo rero ni ubutwemerera nizo bajya kugura uyu munsi, ariko banza mpamagare rero abantu bo gushimirwa. Umuyobozi ya Nibature Daniel aze ayihagararire hano imbere. Kuko akaba yamarira
dutangire saa 10:30 kugeza saa 12, kandi tuba dufite ibihe byiza. Ndagira ngo tubwire abashyitsi nyine gahunda za hano ku itorero iwacu. Kuwa kabiri ababyeyi birirwamo basenga Imana, nimugoroba urubyiruko rugaterana narwo rusenga Imana. Kuwa gatatu tugira umugoroba wo gusenga Imana, ndetse kandi kuri uwo mugoroba tuba dusengera n'ibyifuzo bitandukanye. Kuwa kane twirirwamo dusenga Imana, haba hari amasengesho meza cyane. Hano kuwa kane tugira igicaniro, twirirwa dusenga Imana, kandi nimugoroba abagabo tukongera tukaboneka tugasenga Imana. Kuwa gatanu n'ubundi tugira umugoroba wo kuramya no guhimbaza Imana, haba hari ibihe byiza. Tugira rashawa rero guhera kuwa mbere kugera kuwa gatanu. Abaturiye hano hafi, abacuruza mu isoko, ni karibu. Tugira amateraniro kandi yo ku cyumweru atatu. Ritangira irya mbere saa 12:30 kugeza saa 2:30. Saa 4:30 tuba dutangiye dusoje irya kabiri. Saa 6:20 tuba dusoje iteraniro rya gatatu. Hagakurikiraho amateraniro ku itorero rya Batsinda ndetse n'igiheka. Bashyitsi rero mugero uyu munsi aririrwana n'iyi timu yose, afotora abereka yanyeretse ntabwo yari nziza izo yahisemo. Hanyuma muramufasha mukore protokole, n'amafaranga ya transport na yarahari, ubwo n'amafaranga yo kunywa fanta muvuye kuzigura na yarahari. Wihe amashyi twese menshi, mushyireho n'impundu. Icyumweru nabwo muzafata umwanya wo gushima Imana. Ndaza kubwira umushumba azabaha umwanya gushima Imana uzereka itorero. Uyu munsi rero turasoma Abaheburayo igice cya 11. Twabasabiye kugira iminota nyine murenzaho murihangana. Ngiye nguresha iminota 10, hanyuma korale yacu nayo ize gufata iyindi minota nk'icumi cyangwa 15 tuba turirimbira indirimbo zizavamo, hanyuma dusoza tubasabira umugisha. Ariko ntihagire uwo tubangamira ufite akazi kihuta usaba gutangira akazi muri aya masaha, nawe yanyaruka ntacyo. Ubu Imana yabanye natwe, nanatekereje ku butumwa ngiye kuvuga numva abaririmbyi babirangije. Ni Imana yo kwizerwa kandi isohoza amasezerano. Abaheburayo 11 umurongo waho wa 11 niwo tugiye kwiga gusa, hanyuma tugasenga Imana. Aravuga ngo Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 11. Kwizera niko kwatumye Sara abashishwa gusamira nubwo yaracuze, kuko yatekereje ko iyasezeranije ari kugira gute kwizerwa, ari kwizerwa. Ibi rero byo ku murongo wa 12 ni umva maze iminsi mvuga ubutumwa, ariko nibwo bwa mbere nabibonye. Wagira ngo Bibiliya bayandika buri gitondo. Ngo nicyo cyatumye umuntu umwe mwabonye ngo kandi uwo yarameze nk'intumbi, ibisina imbizi, ngo kandi uwo yarameze nk'iki, akomokwaho n'abangana n'inyenyeri zo ku ijuru kuba benshi, kandi bangana n'umusenyi uri mu kibuye cy'inyanja utabarika. Tuvuge amen. Umuntu ngo wari umeze nk'iki, n'intumbi, akomokwaho n'abantu benshi baruta inyenyeri n'umusenyi wo ku nyanja, kandi yarameze nk'intumbi. Uyu munsi ni umunsi wa 9
dusozaho iyi nyigisho kuri njyewe, ariko ejo muzakomeza n'abandi bigisha n'ejo bundi, kuko iyi niba tuzayirangiza kuwa gatandatu ari special week. Ibyatubayeho hano rero bene data abanyakabanda ni nka bya bindi by'iwanyu. Nari nzi ngo ndamara iminsi 6 biranga, tugiye gusoza ngo turangize biranga, bikadukomereza aho. Niyo mpamvu nagize ku munsi wa 9 twari kwiga iki rero, twarimo twiga kwizera kwinshi. Tumva ko Imana itwongerera kwizera. Murabyibuka niryo jambo turiho rivuga ngo maze intumwa zibwira abigishwa babwira umwami Yesu bati twongerere kwizera. Luka 17:5 nuko avuga. Turi gusaba Imana ngo twongerere kwizera. Ku munsi wa mbere rero twize kwizera kudatangirwa. Ababyibuka muravuga amen. Ku munsi wa kabiri twiga kwizera kwishi. Muvuge amen. Ku munsi wa gatatu twiga kwizera kutarimo gushidikanya. Murabyibutse? Mwikirize amen. Ku munsi wa kane twiga kwizera gutangaza Yesu. Muvuge amen. Ku munsi wa gatanu twiga kwizera kuzima, ariko kwazanye zino ntebe mubonye aha. Twabonye ko kwizera kutagira imirimo kuba kumeze gute? Gupfuye. Ku munsi wa gatandatu twiga kwizera kubeshaho. Turavuga ngo umukiranutsi azabeshwaho n'iki? No kwizera. Ku munsi wa karindwi twiga kwizera kuza n'igikundiro. Murabyibutse? Turavuga ngo Imana iguha igikundiro kandi biturutse mu kwizera. Ku munsi wa 8 twiga kwizera guca inzira mu nyanja hakaba umusozi. Murabyibutse? Uyu munsi rero wa 9 tugiye kwizera kubashisha umuntu utishoboye. Nagira ngo basabe imbaraga muri mu kwizera. Imana ibahe kwizera kubashisha utishoboye. Ubundi ubutumwa bwa burarenze. Sara babimubwira byamugendekeye ibiti. Yigize akenda yarasetse aravuga ati ibintu ntibibaho. Abo wenda abagabo bamaze kwirira inyama barahaze wenda, ariko se koko aravuze ngo nakutaha kwazagaruka gusarabye. Cyecuru asekera mu ihema ruka ariko guseka ati ati sisitse nuko kuvuga ngo byari byararangiye yumva atabyaye, ariko kuko ari nta jambo Imana ivuga ngo rihere, niyo mpamvu byasohoye. Iyo proje rero Sara urumva ni umukecuru w'imyaka 90 na sinzi ko hano nababona ngo mubere kuko ni umukecuru w'abangana wo mu Rwanda. Hari urimo afite imyaka 85 harya pasiteri y'abateranye mama wafite ingahe 90 wamwongereka ngo mubere ameze neza. Arabagwarana ijundi ndamubonye n'umwiteranira araho rwose. Ariko se pasiteri nkabure yatwite wabigira ute? Kahise seka urana mubaza ati sitse pasiteri ariko arase ntasetse mwese n'umusetse bega birashekeje. Ni nayo mpamvu uriya mwana yitwa Isaka bivuga useka. Ni ibintu biraho bishekeje. Oya mubu pasiteri wakohereza message gute ku nshuti zawe? Mubu wayandi gute? Ndabizi wayima ngo wayihuti pasiteri delegate ati mama twite wabyandi gute? Uwo mwana se wamwita iki? Mwamwita iki? Ni ukumwita Isaka nta bindi mwabona. 90 noneho amaze kubyara. Urumva ni igitangaza. Nabisomye kandi ndaje bisome mbifurize ibirori mwese mu ngo zanyu, ariko murumirwa. Iyi proje rero Bibiliya iratubwiye ngo kwizera niko kwayigiye. Kwizera niko kwabashishije Sara ngo abasha kubyara nubwo yaracuze. Nuvuga ngo ntabwo byari bushoboke iyo kwizera kutazamo. Ariko inda yagiyemo mu kwezi kwa mbere kwizera kurahaba, mu kwezi kwa kabiri yari kumwe no kwizera, mu kwezi kwa gatatu yari kumwe nande mwe murajya kwivugira kwizera, mu kwezi kwa gatanu yari kumwe nande, mu kwezi kwa gatandatu yari kumwe nande, mu kwezi kwa karindwi yari kumwe nande, mu kwezi kwa 9, mu kwezi kwa
minsi ya nyuma igise kimukubise umukecuru yari kumwe nande agiye kubyara yari kumwe nande kwizera gutuma kayisari gasohoka rero uyimana amashi kwizera ushobora kubashisha umuntu utishoboye nawe uvuga ngo ntabwo ushoboye ngo muri kwizera kuzababashisha kwizera kwabashishije Sara akabyara afite imyaka 90 nawe kuzabashisha mu ntege nke zanjye nzagenda ntoraguza nsinzira mpungiza ariko nzaza kwizera kuzashoboza gukora umurimo w'Imana. Haleluya. Kwizera kuzagushoboza kurepeta, kugushoboze kuzinduka, kugushoboze gutanga amaturo, kugushoboze ntabwo ari ufite imbaraga ahubwo kwizera gufite imbaraga. Uku kwizera gufite imbaraga rero ushoboza umukecuru w'imyaka 90 akabyara muzukuru n'imyaka 35 bibamerera yo mugiye muri kijya cyumba cy'imihigo. Ni muzukuru biba bimeze ni muzukuru biba bimeze ni muzindirimbo ziba zihari ari ngerege madama nyashuka ngo uramerekeza ngo winjiremo ariko nareba n'impamvu abibwira areba ukuntu mbabara bagira ngo banshuka nanjye rero ngigenda nigenza kagarukira hafi kajya ncungira ndetse naracyahumeka ariko wakwinjira reka ncungire bavangana ntabyo urambwira ariko nkatinya ariko biba bikaze ikintu afashe atagiye kura ahagira ameze agera ase aho umengisigane atimana nimbona byagenze ajya sima nzamukorera sikoma muvuga se muganga rero mukanya kavuga ati wa mugabo wote wari kumwe na wa mudamu tiribaza n'imyenda kujya kuvuga ngo biseri turya twebwe turira mu mutwe tuba twabuze amahoro pe ariko kwizera niko kuzaba kwabashishije Sara. Nimurebe nawe mwege imyaka 45 40 birabagora uwa 90 byumve nawe iyo kwizera kutaba byari kugenda gute. Ariko ndasomye Bibiliya sobanuza na pastor icyo bivuga arakimbwira reka mbibabwire ubundi dusenge. Murebe Itangiriro igice cya 21 umurongo wa mbere tugeza no ku murongo wa 8 duhita dusenga Imana. Haravuga ngo iki? Haravuga ngo Itangiriro 21 Uwiteka agenderera Sara nkuko yavuze. Imana ihimbazwe. Uwiteka agirira Sara ibyo yasezeranije. Sara asamina ya Aburahamu ashaje babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze. Tuvuge amena cyane. Sara asamina ya Aburahamu ashaje babyarana umuhungu igihe Imana yamubwiye kigeze gute kigeze. Aburahamu yita umuhungu we yabyaye Isaka uwo babyaranye na Sara. Tuvuge amena. Haleluya. Murongo wa 6 Sara aravuga ati Imana irashekeje abazabyumva bose bazasekana nanjye ati ninde uwo yabwiye Aburahamu yuko Sara zonsa abana ko mubyariye umuhungu ashaje. Umwana arakura aracuka. Muvuge amen. Ku munsi Isaka yacukiyeho Aburahamu arareka abantu benshi gucuka. Umwana gucuka no kuvuga iki? Nukuva hehe? So kuva kwibere. Ubwo nukuvuga rero Sara kuko kwizera yagize amashereka. Nimube n'abareba ibere rya mukecuru imyaka 90 bifite iki? Kese ribyimba. Muzijya tugiye no kwizera. Uriya Isaka nuwe mu bana bose ibere riryoshye rishaje n'umusa riri mwiki amashereka kugeza umwana acuka. Ni ukuvuga ngo yose kuko namwe mwosa aracuka. Arangije gucuka amwana yakuze Aburahamu ati ngomba gukora fete. Atumira abana arabatekera bararya mbasaba ibirori mu ngo zanyu. Kwizera gutume hari ibintu biba bizatuma utumira abantu bari iwawe.
mwanyemerera tugasenga mugasaba Imana kwizera kuzababashisha muhaguruke dusenga Imana ibagirire neza tuzabura ibiganza Mana data wa twese uri mu ijuru iri teraniro rikeneye kwizera nta muntu n'umwe urahangaha utakwizera tumaze kumva iyi nkuru nta n'umwe utakwizera tumaze kumva iri jambo nta n'umwe washidikanya kuri Imana iriho kandi igororera abayishaka Bibiliya iratubwiye ko kwizera ariko kwabashishije Sara kwizera kwabashishije uriya mukecuru aratwita ngeze mu zabukuru inda ntiyavamo ntiyarwara ntiyabaga ngo nonese kuko ntazashobora kubyara nzajya mu bise gute nzabyara nte nzosa gute ahubwo kwizera kwarabikoze umwana arumva kugeza igihe cy'ugiye haleluya bavuga ngo yarose kugeza igihe ibere arigweye yumva ageze igihe cyo kubivaho ntabwo Sara yabuze amashereka ntabwo Sara yananiwe koza ngo arashaje ahubwo kubera ibyo bahaye umwana ibere aramubwira ngo ryarakomeye bibiri itubwira ko umushinga mwiza ariko twagiyemo haleluya kukwizera kwabashishije Sara turacyahari kubashisha abagore bari muri iri teraniro kubashisha abantu batarabyara babyare muri iri teraniro turasabye kugira ngo abantu batarabona urubyaro tugisenga gutya igitangaza gikoreke haleluya nabo babyare kwizera kubabashishe kujya ku bise kwizera kubabashishe kuza mu mwana ibere agacunga bakongera bakagira n'undi mwana kwizera kutubashishe gukora umurimo kwizera kugendana natwe tudafite ubwoba bw'iminsi mibi ahubwo abaririmbyi baririmbye ngo irasezeranije niko kwizerwa irasezeranije Sara Aburahamu niko kwizerwa ibyo yavuze yarabisohoje irasezeranije Abisirayeli ko bazagera Kanani niko kwizerwa ibyo yavuze yarabisohoje irasezeranije abera ko bazataha ijuru tuzabijyamo ibyo yavuze bizabisohoza muri iri teraniro ndasengera abantu bari barushye abantu bari bananiwe bumva bageze mu zabukuru bumva biheje bumva ibirenge byari bimaze iminsi bataratabarwa kwizera kwatubashishije mu bigeragezo kuzanatubashisha dusame kuzanatubashisha twonse kuzanatubashisha ibyo twabyaye bikure haleluya bibiliya tubwira ngo uwo mwana arakura aracuka Aburahamu akora ibirori dusabye ibirori muri iri teraniro twirukanye ubwoba abadayimoni batwiciye ibirori turabirukanye muri iri teraniro abadayimoni baduhagaritse ibirori turabiringiye Salomo mu izina rya Yesu ibi birori bizana Imana tuzafatanya n'abera mu gushima wabagejeje mu rugo rw'uriya mubyeyi n'uyu mugabo hari abantu bari kubitegura bigapfa babitegura bihinduka babitegura bihinduka ariko ubu tugisenga iyi tariki niyijeho igihe nikigere ubukwe butahe igihe nikigere inshuti zitahe igihe nikigere dusige kontara nshya igihe nikigere twakire ibisubizo byacu kwizera kutubashishe kuhagera haleluya tugukomeye amashyi tugushima mana ushimwe urabikoze mu izina rya Yesu amen haleluya ganira n'uwo muri kumwe mukuru tugomba nizeye njye ndumva nizeye pe haleluya wahitera ntacyo reka twese tugeshe ijuru haguruke dutere haleluya tunezerewe Imana yongeye kutwongerera kwizera uwari intumbi nawe yazaye kandi azara umwana aracuka Mana ishimwe gatatu ongera kandi nanone gatatu abashyitsi bacu tubahaye iminota 10 barebe uburyo bayikoresha kandi burera abaririmbyi barimo kuza kadufate uyu mwanya dutange intashyo turagira ngo
babanjirije iyi korali baturutse Nyakabanda, bicaye hano n'abicaye hejuru hariya, twese duhaguruke uko twaje itorero ribizi byaduhaye intashyo. Rero kadufate uyu mwanya turambura ibiganza tubahe intashyo za bene so, mwakire intashyo za bene so mu izina rya Yesu. Haleluya. Zaburi Derisi bari cyubahiro. Haleluya. Tekuba kwa no musetari wacu kandi kuko ni nako tugize. Amen.
dushimiye Imana ko yabanye natwe muri iyi minsi yose tumaze muri iki byumweru byabaye bibiri. Muri ibi byumweru nagira ngo mufashe turangure ibiganza by'Imana yacu cyubahiro. Ndahagurukijwe rero no gushimira, reka dushimire cyane mwebwe mwese mwabaye muri uyu mwanya mwitanze. Iteraniro rya Nibature nkunda kuvuga ko ari iteraniro ridasanzwe. Abantu basenga Nibature basinzira gakeya, bakunda kureba ku isaha kugira ngo umwanya wabo utaza kugera gute, utaza gushira basinziriye. Ubwo rero Imana yo mu ijuru irareba cyane kuruta uko abantu bareba, hanyuma ikamenya kurusha uko abantu bamenya, izirikana cyane kurusha uko abantu bagera gute bazirikana. Ntabwo izabura kubizirikana rero nabyo. Dushimiye abayobozi bacu ba Nibature, nabo ishyaka ryinshi bagira, nabo Imana izajya ibyitaho uko bwije n'uko bukeye. Hanyuma kandi dushimiye abashyitsi bacu, twatumiye mu gihe gitoya bakabiha agaciro, hanyuma mukaba mwaje. Imana ibahe umugisha. Nagira ngo mufashe turambure ibiganza tuvuge ngo Imana igire gute, Imana ibahe umugisha. Kandi dushimiye ubuyobozi bwa paruwase yanyu ya Muhima, dushimiye ubuyobozi bw'itorero rya Nyakabanda. Iyo batabyemera ntabwo mwari kuza. Imana abayobozi nabo ibahe umugisha. Hanyuma rero by'umwihariko reka dushimire pasitori wanyu, Pastor Manigungi. Ntabwo ari ibintu biba byoroshye, nkunda kubibwira abantu. Ubundi iteraniro nk'iri ngiri riteranye, ntabwo umuntu akwiye kubaza ngo byagenze gute. Bibaye byiza umuntu yaba ahari. Bibaye byiza ntiwabaza ngo byagenze gute uri umuyobozi. Bibaye byiza cyane waba ugize gute, waba uhari. Ntabwo rero ari abantu benshi babishobora, ariko bibaye byiza babikora. Hanyuma rero dushimiye cyane umwigisha wacu, ntabwo n'izina tumwita, ni umuyobozi wacu, ni umwigisha wacu, ni inshuti yacu, ni umukunzi wacu, simbizi. Pastor, turabashimiye. Abakirisitu baturutse mu Nyakabanda, njye nyobora itorero ry'Abatsinda, ariko nk'uko mubizi ntabwo rikinguye n'ahandi hose, ariko umurimo tuwukorera hano. Rero umushumba dukorana cyane, nta Gasave nta Batsinda. Babaha umwanya katubanza twakire pasitoro, hanyuma narangiza araha umushumba kugira ngo adusoreze ku mugaragaro. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Uyu mushumba twamugiriyeho umugisha, kandi yicisha bugufi nka Yesu. Niwe ayobora ivugabutumwa muri ADEPR, niwe arikuriye. Ariko urabona ibintu yicisha bugufi, akaba muri za Nibature zose. Ababimenya rero, hari abandi nyine ubona bakomeye kuko babigaragaza kuko ari abayobozi bo muri ADEPR, ariko we aca bugufi. Mushime Imana kandi musabe umugisha. Imana ibahe. Niyo baduhuje na saha honyine na Gasave, abazi Gasave aduhuza nabo. Yaje iwacu nyine mu Nyakabanda, biranga, atangira icyumweru kimwe biranga, ako
gukomeza no ku cyumweru, agakomeza no ku kindi cyumweru. Aratubwira ati rero nzajya i Gasabi. Turavuga tuti natwe tuzajya. Haleluya. Hari n'ahandi tuzagenda turi kumwe. Yesu ashimwe cyane. Kuko hari umuhuza wacu agenda duhuza, ni umuhuza kuko Yesu ari umuhuza w'Imana natwe. Nawe ni umuhuza rero. Mwabibonye se? Niyo mpamvu mwabonye ikorari yaje n'abariya baherekeje, kandi ntibyatinda banditse ku wa mbere, ku wa gatatu none twaje. Kandi twashimiye uyu mushumba n'abandi bose bakorana. Hari ibyo twabigiyeho ahangaha bose. Imana ibamugisha, kandi natwe Imana izadushoboje twaje kwiga rero natwe turabashimiye rero. Imana ibamugisha mushumba n'iri torero n'abandi mwahoze mutwereka bashinzwe iyindi mirimo ahangaha y'ibanga. Imana ibamugisha, turabashimiye cyane rero. Imana ibamugisha, natwe mudusengere kugira ngo Imana izadushoboze gukora imirimo nk'iyi ngiyi. Imana ibamugisha. Yabashishije uriya mukecuru hari ubwo se agiye muri konji iracyakora. Ubuse ko niba mufite ubwuzu muragira ngo twirirwa hasi muhaguruke tubahe intashyo, tuzamure ibiganza bibiri, tubahe intashyo. Muzadusura itorero rya Nyakabanda, mubaturamukirize na bamwe bo ku Munini bose mubabwire ko Gasabe twabahaye intashyo kandi tubakunda. Hanyuma none turangiza, ngiye kuvuga amagambo atatu gusa. Ubwo nimurangiza muraza kumva ibya wa mubyeyi ushinzwe sosiyale yabateguriye, ubwo asanga bagiye kubatungura. Tuzamure ibiganza tuvuge ngo ubuntu bw'Umwami wacu Yesu Kristo n'urukundo rw'Imana no kubana na Mwuka Wera nibibane namwe mwese none n'ibihe bidashira. Nimuramukanye muzaramukanye babitubwiye.